umukunzi wacu yagize ate se umukunzi wa ukunda cyane sheri wa ukunda cyane aramutse kwatse agusabye amafoto yawe wambaye ubusa wayamuha bivuze ngo icyo yagusaba cyose wakimuha kuko umukunda ha topic ikikomeye niba kuko warasezeranyije umukunzi wawe ngo icyo se ushaka cyose cyo wanzaba cyose nakiguha bivuze ngo na ya foto guzayimo kuko umukunda kandi amubwiye ko mu gihe umukunda abyo azagusaba byose uzabimo ntabwo byoroshye ko rukundo mbaba rwitwa gute akasa mutwe fiyo ubyumbute wayitanga ese yaba ashaka ifoto yawe guhera ku mutwe kugera ku birenge wambaye ubusa nyine ni yaba ashaka hamwe na tuvuze ubusa ni ubusa cyo twita ubusa ubwo ni ubusa ntago ari kuboko kuko urabona amaboko yacu ntago yambaye ariko ntabwo twambaye ubusa hari ubundi busa turi kuvuga yego Yes, guys, reka tugere ku mwanzuro. Hello, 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 hi Rwanda, hi good people. Mumeze gute, mumeze gute? Mumeze neza. Mumeze neza, fye. Bi. Amakuru, amakuru. Amakuru ni meza. Bamwita Miss Ruganza. Aha, yes, twagarutse cyane, good people, turabakunda cyane. Turizera ko mumeze neza. Ikiganiro cyacu ni Ruganze TV show. Ikiganiro tugaruka tureba hamwe turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'imibanire bijyanye n'urukundo ubundi tugakora dialogue ye na fiete namwe mukagira ibyo mwunguranamo ibitekerezo aho mugiye muri muhatandukanye barako twe tuba twazanye topic ku meza wore tukayiganiraho duhereye hano kuri M250 TV iko namwe ntaguma muhejwe aho muri hose mushobora kwiganiraho byaba ngombwa ukatwandikira muri comment ukatubwira ukuntu byumva ibintu bikarushaho kumera neza vie urakomeye meze neza mutima utera neza timaye gutera neza nibyo okay sibyo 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 yes niki wabwira abakunzi bacu mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu na tugezaho topic tugiye kurebera hamwe no munsi muri Ruganza TV show ya ndasubije kandi mbaye kaze kuri M250 TV mu kiganiro Ruganza TV show cy'uyu munsi ni umwanya wa ubyumvute hano umukunzi wacu yagize ate se umukunzi wa ukunda cyane sheri wa ukunda cyane aramutse kwatse agusabye amafoto yawe wambaye ubusa wayamuha bivuze ngo icyo yagusaba cyose wakimuha kuko umukunda ha topic ikikomeye ndasubiramo subiramo umukunzi wacu yaratwandikiye agira ate se umukunzi wa ukunda cyane akwatse amafoto yawe wambaye ubusa wayamuha wayamuha arongera ate se cyangwa umukunzi wa agusabye arongera ate se icyo umukunzi wawe agusabye wakimuha cyose wakimuha ati icyo umukunzi wawe yagusaba cyose wakimuha sasa rero mubyumva mute good people bakunzi bacu izi nizo topic tuzana kubera ko ni zimwe muri topic cyangwa se ni zimwe mu ngingo zikunda kugonganisha abantu bakunda yego ti wampaye agafoto ti nkareba ukumerewe muri iki gitondo muri ejo ti tugiye koga tugiye koga umeze ute uraryamye uraryamye wambaye iki wambaye iki bikageraho ngo ufotorere ifoto uyimwoherereze kuri social media none wayimwoherereza muri message se nayo ni social media pa kuba ari nyine just ibintu bihuza abantu urumva rero ni ikibazo gikomeye ariko cy'ingenzi cy'ingenzi cyane yes okay yes ni ikibazo gikomeye kandi kigenzi muri iki gihe muri iyi si irimo urukundo abantu benshi batishimira abantu benshi bavuga ko harimo kubyaryanya harimo kugira ute birahindukira rero bikagenda gute aya mafoto akagusenya warayitangiye yego sasa mubyumva gute wabikora ese ujye ubikora mukunzi wawe akohereza ubutumwa bugusaba amwe mu mafoto yawe wambaye uko ibice bimwe na bimwe uri kugaragaza ibice bimwe na bimwe bidasanzwe bigaragazwa kubera ko ifoto isanzwe yo ngira ngo barayitanga ni ibisanzwe iyo bisanzwe nyine yari ibisanzwe nta
ariko yongeye makano nyine ko kohereza ifoto ate yego ibi rero ni kibazo arenza hate si umukunzi wawe yagusaba cyose wakimwa niba kuko warasezeranyije umukunzi wawe ngo icyo ushaka cyose cyo banza cyose natsiguha bivuze ngo na ya foto guzayimo kuko umukunda kandi amubwiye ko mu gihe umukunda byazagusaba byose uzabimo ntabwo byoroshye koro kundo babarwitwa gute akasa mutwe fio byumbute wayitanga oya eh je nabona itanga eh kandi mbere yuko nayitanga umukunzi ndagomba kumenya ko cyansaba cyose nta kimo ahubwo mu gihe bishoboka bishoboka ni yego ntago namwifotanje nambaye gusa ubundi se abundi turanaliza duhereye kumuzi hari umuntu wahita yinjira amakubwira ati nawe se umugabo cyangwa umugore ayatse uwo mupate nawe basezeranye imbere y'amategeko n'imbere y'Imana undi bwo yaba agiye kuyikoresha kuyikoramo kadere ako wenda ndatekereza wenda biri nko mu rubyiruko se uwo umugore n'umugabo babana bakwakana amafoto bambaye ubusa hari umuntu ushaka kuhita avuga ati tubaye twarasezeranye se naye hari igihe umuntu ashaka kujya kuri misiyo akakumbura wenda umufashaho nese ubwiye foto ya mumari akakumbura kumubona umva urwo bibaye ari cyo kizarusenya rwasenyuka gusa ibi tuba tubizanye kugira ngo dufunguke dufungurane amaso y'ibitekerezo mbere na mbere iyo foto igiye gukora iki ubundi gendite ubundi ni ikimenyimenyi iyo mwasezeranye cyangwa se musanzwe mubana amafoto ari mu mutwe wawe ndabangana iki mwaba se mutarabana bwo ifoto ye yambaye ubusa ubuyijyanye uyijyanye wowe turagira ngo tubanze dukuremo kese yo kubana kese yo kubana yo tubanze tuyigize ese tunarebe ese nayiguha nayiguha ahubwo se ndi uribuye umufotorema ndakaho none se nayiguha arayifotora byaroroshye natwe turi gufata foto turi kuzifata ukiri bufatwe kose nayiguha mumekinze shobako iyo foto ari weho uzayibona gusa wenyine nese ahubwo aho iba yaciye ahubwo se aho yanyuze ni iwawe ntiyahasigaye naho kuri Facebook Instagram Twitter X cyangwa se Twitter WhatsApp na message ishobora kohereza ifoto ariko aho hose ni channel zica handi hantu ni channel zikontrolwa n'abandi bantu uri wa mugani wa Miss Ruganze wa Fiete uri shwa gute kiyo foto ari wowe wenyine izagera yego kwera ko ikintu cyose gishyizwe ku mbuga nkoranyambaga ugomba kuba uvuga uti iki kintu mu gihe runaka gishobora kugarurwa nta cyakira ahubwo se nana yiguha irabije gukiza iki irabije gukiza iki ntagukumbuye yaje mu gahura cyangwa mwavuganye ngaho kumureze ni kakura noneho ukagukumbu uzajya wirirwa umanika amafoto yawe wambaye ubusa yes ariko ibaze na hey subu nanjye kuvuga ngo ibaze ngo nka mama wawe abonye ifoto yawe wambaye ubusa ari guhita hirya hino hino ku mbuga nkoranyambaga ahubwo se wowe ubwawe nawe uyibonye atari cyo wayihashyiriye wenda utari muri babandi bayifata babishaka bakayishyiraho babishaka bayipostinze abapaparazzi hari abantu baba baregeye bashaka views abona ifoto yawe avuga ati eh ndayibona none yari uri icyamamare bakaguhanahana we utangira kugiramo ibindi bibazo reka tugaruke kuri ya ngingo umukunzi wawe se ahubwo icyo ashatse cyose ugomba kukimuha kubera ko umukunda cyangwa se ni cyose oya aho limite yego ori mini guys mwe mubyumva gute ari mu rukumya ngo ngewe ndagukunda icyo wansaba cyose nakibuye ayo izo ni iyo ni ibitoma y'abantu nta kandi nta utayigira nabasokuruza bacu barayiteranaga ibyo birahita biragenda ariko sinibaza ngo umukunzi wanjye wenda namwemereye ko nzajya mpa buri kimwe cyose nsabye noneho ansaba amafaranga nana yafite pe ariko nsange nayo kujya kwangiza nyamuhe hari n'umuntu yaguza akaya ko bayamusabye ushira yamusabye
nese ubwo abari gutekereza neza umwe nari mwagiye ko kuyakoresha ibintu bidafite ni bitihutira urumva rero gute su habaho ko abantu babanze bagatekereza ariko ibintu ngiye gukora wundi birakenewe birihutira birakiza urukundo ndi kurwanira none giye umuntu akora ikintu avuga ngo ndi kurwanira urukundo ahubwo ari kugipfurgoreka none none urambwira ngo ifoto yawe nibayigeza hanze byitwa ko dukundana nge nzabyakira bone kandi rimwe nari mwari ngo uko yikwaka we azakomeza gukunde wabaye icyatwa ku mihanda atari n'ikintu kiza uri kwamamaramo tuvuge Miss Ruganze Miss Taruganze yasabye ifoto Miss Ruganze umucuti wa Mr. Ruganze ayifasheho arayijyanye hey. Noro ino bano bantu bakunda kugira gutya na gutya reka nze mba expose eh dore dore wa mukobwa wanyu bivuze ngo hari igihe habaho nikosa biranashoboka kata itaba nyiruko yaka cyangwa se nyiruko yihabwa atanayishyira hanze ariko ntago telefone yayihorana hari igihe undi muntu yayigwa akayishyira hanze hago abashoyiza na ijana ku ijana ko kandi ntago wayi yayiguhanga ipisiba kuko wenda uzongera umukumburu yikenera ubwo cyukarebe ubwo afata ngende ku imagine ngo ngo mwamba so guys mwebwe mubyumva gute umuntu nubwo mwamukunda na gute yakwaka ifoto igaragaza ubwambure bwawe cyangwa se ukayimuha umva ko ni ihurizo ni n'ikintu cyoroshye ariko kugitekereza ku muntu ushyira mu gaciro ese yaba yabashaka ifoto yawe guhera ku mutwe kugera ku birenge wambaye ubusa nyine no yabashaka hamwe yo tuvuze ubusa ni ubusa cyo twita ubusa ubwo ni ubusa ntago ari kuboko kuko urabona amaboko yacu ntago yambaye ariko ntago twambaye ubusa hari umuntu busa turi kuvuga yego yes guys reka tugere ku mwanzuro reka tugere ku mwanzuro umwanzuro ni ukwitonda nkuko yifuza twitonde twitondera amafoto dufata twitondera aho tuyashyira twitondera abo tuyaha twe tuvuga uko tubyumva ariko namwe mama mufite ukuntu mubyumva naba bafite uko babyumva bajya bagomba kujya batubira nyine uko babyumva muri comment cyangwa se ushobora gutatwandikira muri comment cyangwa se hamwe nabo muri kumwe mukabiganiraho ariko igikenewe icyambere no kurinda amakuru yawe bwite icyakabiri twamaze kubona ko icyo ari cyo cyose si ngombwa ko ugiha umukunzi wawe ngo nuko wabimusezeranyije yego cyane cyane iyo ari ikiguhita iyo ari ikiguhitano wacyo uri mu rukundo ariko urinda umutekano wawe wawe ni wowe wowe ubwawe ni wowe wenyine nta wundi wowe uzaba uretse wowe wapi icunge rero we control hanyuma bigaruke kuki urega buriya mu mibanire mu rukundo habaho icyo bita boundary habaho imbibi umuntu kugitari mipaka mutagomba kurenga umuntu kundi nimba yari couple umwe afite ibye yemera undi afite ibyemera hari ibyo muhurizaho mwa mwaraganiriye cyakindi tujya tuvuga cyo kuganira ubona umukunzi wawe atangiye kukwaga utwo tuntu mwicara umuganirize ibintu birahura n'indangagaciro zacu murebe nimba bibafasha ushaka no gusanga wenda mweze munabyemera mushaka kwishyira hanze niyo mpamvu twavuze ngo ubyumve ute yego mbere nambye mubanze murebe inyungu ku mibandire yanyu n'inyungu kuri burumwe ntibagirwe umuntu ku giti cye ngo nuko hari inyungu z'urukundo urukundo se rutume mwiyambura abo muri inyungu z'urukundo zakavuye kuri buri muntu ku giti cyane niho byakavuye kandi mugahuriza hamwe mugahuriza hamwe so guys reka tugarukiriza aha twavuga byinshi ariko mwebwe namwe mufite ukuntu mubyumva gute wayitanga tubwire wayitanga nubwo wamukunda gute ariko ze nuyitanga urabo bitekereje urirengera ingaruka byose biragufasha kubitekereza sibise nibyo sibyo sibyo suko so guys turabakunda cyane turizera ko ikiganiro cyacu rimwe na rimwe izi video muri no minsi zishobora kutazajya zitambuka buri munsi ariko tuzajya tumenya neza ko byibuza buri cyumweru harimo video nk'izi ngizi twiganirira tuganira kuri izi topic dukomeza kuba ku rukundo mu kiganiro cyacu Ruganze TV.
show. Turabakunda cyane mukore subscribe batarayikora nyuma tubonane mu bindi biganiro byabi by'imibanire byaba n'ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ciao ciao.